sha mugiye mwakiniye ntamwe mwarangiza yana buryo twarangiza ahubwo inzara iratwiyiciye hajye duheruka ku inyama ryayo ari manza ashize imyaka 3 ahubwo kwa Damurubiri kwa barajya inyama twebwe yaratujengereza inzara okay ibyo nibyo nashakaga urabona umva ukonsi hakuka nawe tumuzi muri twegera umva urumva yego haruguheruka inyama oya haruguheruka inyama oya ubwo bujibu haruguheruka inyama oya umva irangaye tugiye guhita tuyikatumuriza ako kanya ahubwo agenda akatumurizo oya nje ndahita ngatama Yesu umva ngukira bwusa mu kivundo cyawo yapfa amabyito yake bya okay kandi mwereka tugiye guhita tukatumuriza ako kanya habuze namuntu kutureba tugiye kugenda duhita tuyikatumurizo ako kanya mvuze ngo iki tugenda tuyikatumurizo ako kanya no kwa murashaka ibintu turokesha inyama none ngiye kubereka ngiye kubakorera igikorwa uretse ngiye kubakorera igikorwa uretse ndane ngiye kubakorera igikorwa ankorera umuti uyu muhoro bro ankorera umuti uyu muhoro urankorera umuti umva sha mutunganye ibyo bintu vuba vuba kandi azatanga mutabitunganyije namwe ndabakeba iyo mirizo yanyu Yesu inyama zo kumurizo baba ari nyinshi igikoko nabo muze hano mufate ibyanyu dore zanyu zikuyeho dore mugira izi si inyama ubwo ugiye guhanya inzizo dusigira ubugufwa akareba niba mwigwane mwakigwanyeho gusa ubwo ukambabaza nyitema nayo ndi kumwe nawe aya wakuyeho inyama nziza zigira ibi bigufa akurwaho uruhu uwo mumfashe mbere mumfashe hano mugize mweretswe dore ko mwajya neza muteretswe are we neza ko uri kuyishyira mu mufuka kangusa nje nayo nabitse dore ko ndabayobewe abantu b'iki gihe uramuriza soko mwihoreye kwawukatiye ubu igiye amagufa gusa ntabyava reba ya namagufwa wadusigiye ariko muzizane ndebe zana ndebe burya nta kibazo izi zihore nta mumenze sha burya tuguhenze ute kandi uko nari waduhenze si ndi mukuru wanyu muzane koko ki ndi mukuru wanyu muzane zana sha barakubesha ariko zana ariko zana siki zana cyangwa namwe mu gihe twatagira unsaba namwe mu gihe muze umva musubire inyuma ariko nubwo tugiye kotsa inyama haragira upoko aya majigo nayakoramo wowe ufite amajigo wagira niho ukituriye ibagiro ariko nukomeza kumuba ugufwa nje ndayivuga izi si zihagije izi zira uragira ute umva ngo kiravuga ubusa nk'umuvundo wavunga muze kotse itonde washira watari umuriro arega ni zigomba kumanza zasha ngingo ugomba kumanza kubera ikisi ubusigaye ko yagiye guhinga azi ibyari impamvu rega ngenda nahiraga buriya nubwo nza no gutwatsa ibyo cyari ko ndahiraga igihe njye muri rucurano nkakazana urufuka rwuzuye wari wiyicariye ku muhanda si ibyo se ako nijye wari wicaye ku muhanda uyu nguyu se oya njyewe niweho nyine ararengana ahubwo uriye inyama nziza uduhaye ubugufwa ariko si byo ariko reba amagufwa uduhaye ariko umenya yewe byana byanjye se niko vuba hari akantu kari guhumura kameze nk'akanyamara amayi byana byayivanye nkayanjye se hanjye tutayikiriho ko mugoroba ibi byana biba bitahuye uyu munsi ati ko gufa ko cyafabu we karamediye niko ko niko ibintu biri guhumura hajyana akanyamasyo gosha wamaye niko nzokeje simumva ko bihiye uzahe uzahe nimba bizi zishaka gutya akanyama kukajyoshe mwa
Mwagakuye hamwe. aragamiye nugira ngo yapfuye Yapfuye. Yapfuye. nuza Inyo yapfuye nyine. nuza Akaryoshe. Yapfuye. cyo kubwatsi Ijya ku bwatsi. Inka yanjye. Yabaye iki? Nawe nakubaka. izi muri kujya uko bizi waziguze Naziguze. Ngo muki. izi nyama waziguze Kanararyoshe. None se byageze gute? Izi nyama mwazikuye. izi nyama ariko twanayiciye umurizo nta nubwo yapfuye Inyi tukaciye umurizo. Inka yanjye. Mukaciye umurizo. twayiciye umurizo nta nubwo yapfuye Ngenyi. inka Ngenyi maciye umurizo. uretse ndakubanura Ngenyi maciye umurizo. ariko mvuye ntukaraka Ngenyi maciye umurizo. Ibyana inka yanjye twayiciye umurizo we data we. Yewe naho byawe utaye umurizo. Yewe we. Uko byayiciye umurizo koko. Ibyana ibyihebe koko ndabigirene. Ndabica. Vabu ndabica. Ndabica we. Ndabica. Cyane bica umurizo nta n'urusoni. We. Ndabyica. Byana we. Data we. Kubyara nabi. Sha. Bana kikira. Bana zarika na bila byenenyo. Muza ngo kapana bi. Shamana. Nana bicumurizo. Bene kakaje. Umva sha. Mwanya mwacumurizo. uretse mubwire uretse musobanura Mwanya mwacumurizo. twawuciye ndabyemera ariko ziviye Magana hano mwanje gira. Hano. Mwanya kutamwacumurizo. ariko ziviye Ashaje. kakaru Mwanya mukacumurizo ngo murukumbu y'inyama mwanje gira muko nayo kubagura inyama. akumva viye kamubwiza ukuri Ndabica. umva nyina mubwire viye Ndabica. karuhinga twaciye Karuhinga umva twaciye. twaciye